Shalom, shalom bene data, twongeye kandi gushimira Imana ituboneye uyu mwanya mwiza, uyu munsi mwiza yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Twongeye gushimira Imana, twongeye guha icubahiro Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, ko ari umutunzi w'imbabazi nyinshi zitarondoreka ku buzima bwacu, izo tugirira uko bukeye n'uko bwije. Imbabazi zayo zituma tudashiraho, urukundo rwayo rutuma tubyuka, n'ubuntu bwayo butuma tuba abo turi uyu munsi, bitubikesha ubuntu bwayo n'imbabazi zayo. Rero twongeye gushimira Imana, twongeye gushimira Imana cane cane iyo iduhaye umwanya mwiza wo kongera gusabana nayo mu ijambo ryayo, mu gusenga. Nta kindi tubasha gukora mu kuyishimira usibye kuyibwira mu majambo yacu avuye bwina mu mitima, twibwira ngo warakoze. Rero uyu ni wa mwanya mwiza Imana ituboneye, ubwo turasenga buri munsi, dusoma ijambo Imana iduha buri munsi wo gusengeramo. Ndabizi neza muri iyi Bibiliya habamo amajambo menshi umuntu ashobora gukoresha ariko arasenga, ariko ijambo iba yatanze ku munsi, ibiduhaye, ibiduhishuriye, n'ibyo iba yateguriye, kandi tuba tuzi neza ko atajambo ry'Imana riza ngo rigende ridakoze ico ryagenewe gukora ku buzima bwacu. Bimaze kubibona kenshi, ijambo Imana iba yaduhaye riradukorera. Ndabizi neza yuko ijambo ryose iyo rije riba rifite ububasha bwo gukora ku buzima bwacu. Rero uyu munsi reka dusengere muri iri jambo riri muri Yesaya 62, turahera ku murongo wa mbere. Umutwe w'ijambo uravuga ngo uko Abisirayeli bazakizwa. Aha iri jambo uryumve, ni iryawe, ni iry'Imana yaguteguriye uyu munsi, kandi urigenderemo. Haravuga ngo: "Kuko urukundo nkunda Siyoni sinzatuza, kuko ngiriye Yerusalemu sinzaruhuka, kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe, n'abami bose bazabona icubahiro cawe, maze uzitwa izina risha rihimbwe n'Uwiteka, kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoke z'Uwiteka." Haleluya! "N'igisingo c'ubwami kiri mu ntoke z'Imana yawe. Ntuzongera kwitwa intabwa, n'igihugu cawe ntikizongera kwitwa umwirare, ahubwo uzitwa inkundwakazi, n'igihugu cawe kizitwa uwashingiwe, kuko Uwiteka akwishimiye, kandi igihugu cawe kizashingirwa." Ese ashimwe bene data. Ndashaka yuko dusengera muri iri jambo. Hano hantu Imana ibwira ngo kubwo urukundo nkunda Siyoni, shiraho izina ryawe, uvuga ngo urukundo nkunda, kanivuge Bebeline, nawe wivuge izina ryawe, uvuge izina ry'abana bawe, uvuge izina ry'abantu ushaka gusengera, abavandimwe bawe, bavuge mu mazina ngo kubw'urukundo nkunda urugo rwanje, kubw'urukundo Imana idukunda, kubw'urukundo ikunda abana bacu, ntabwo izatuza. Wowe ubwawe, umuntu ashobora kugira ikintu ariko arasengera igihe, akagera igihe akumva arananiwe. Mana, ibi bintu aho nagusengeye kino kintu, kumva reka niturize, reka ndekere aho, Imana izabikora. Ariko Imana idusezeranyije ngo sinzatuza. Imana ntabwo ishobora gutuza itarabona icyo yagambiriye ku buzima bwawe gisohoye. Imana ntabwo ishobora gutuza itarabona urwo rugo rwawe rwubakitse. Imana ntabwo ishobora gutuza itarakugeza hahandi ishaka kukugeza, itaraguha urwo rubyaro. Imana ntabwo ishobora gutuza, nta nubwo ishobora gusinzira itarakora icyo yagambiriye ku buzima bwawe. Nanone nta nubwo ijya isinzira. Umuririmbyi yaravuze ngo Imana irinda Abisirayeli ntabwo isinzira, nta nubwo ihunyikira, ihora iri maso. Rero hano yavuze ngo nk'uko ngiri Yerusalemu sinzaruhuka. Ntabwo izaruhuka, ntabwo izaruhuka itarabona umuseke utambika ku buzima bwawe, itarabona uwo mwijima umazemo igihe utari kurabonera igisubizo, umuseke utambika ku buzima bwawe, ubona umuco urasa. Ubona urengana mu muhanda, ukumva umuco w'Imana urawugendana. Ubona ibyo bigaragaza umazemo igihe, Imana ntabwo izatuza itarabona ubwo burwayi ukira, ntabwo izatuza. Ngo n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Reka dusengere muri iri sengesho, ubwire Imana ngo: "Mana, ndashaka kubona agakiza ku rugo rwanje. Ndashaka kubona urwo rukundo wasezeranije urugo rwanjye rusohora ku buzima bwacu. Icyo kintu umazemo igihe ngusaba, ntutuze, ntusinzire, ntureke nkogwa n'isoni, ntureke abana banje baja mu ngeso mbi, ntiwemere, ntiwemere." Haleluya. Ngo kandi hano havuze ku murongo wa 3 ngo: "Kandi ngo uzaba ikamba ry'ubwiza." Urumva iryo jambo, uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoke z'Uwiteka. Nta n'ahandi hantu uzaba uri, uzaba ikamba ry'ubwiza. Hari igihe Imana ikubwira ukavuga ngo: "Mana, ibi bizaca hehe? Bizanyura hehe?" Ariko Imana ifite inzira nyinshi tudashobora kurondora. Iravuze ngo uzaba ikamba ry'ubwiza ngo rihimbwe. Haleluya. Uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoke z'Uwiteka. Uzaba uri ahantu hari seru, ku buryo nta kintu na kimwe kibasha kukunyeganyeza, nta kintu na kimwe kibasha kuza ngo kiwukure mu ntoke z'Uwiteka. Ni igiki cyawukura mu ntoke z'Uwiteka? Ibyo rero uriko uracamwo, umenye ngo Imana irahari kugira ngo yongere kwambike ikamba ry'ubwiza, wongere witwe umukundwakazi, wongere witwe ugikundiro, wongere witwe inkundwakazi. Ntabwo uzongera ngo kwitwa ngo intabwa, aho wabaye rejeté, aho watawe. Imana iraje kukubwira ngo uzoba inkundwakazi. Ico gihe ucitege, ico gihe ugitegereze, kiraje gisohore ku buzima bwawe. Iri ni ijambo ry'Imana Imana iduhaye uyu munsi. Wowe umaze igihe uri rejeté, wowe ushobora kuba uri ahantu watawe, wumve ko iri jambo ari iryawe. Imana ije kukubwira ngo wowe aho watera, Imana irakubwira ngo izakwambika ikamba ry'ubwiza, kandi izina bakwita ry'intabwa, Imana irarihinduye ikwita inkundwakazi. Haleluya. Uryakire, mwene data, uryakire. Ngo kandi ngo n'abami ngo bazaza baje kugusanganira, ngo baze kugufasha guserebwa, gushima ibyo Imana izoba yakoze, ibintu Imana igiye gukora. N'abami n'abantu bazegera bavuga ngo: "Mbega ibintu Imana ikoze kuri mwene data! Mbega ibintu Imana ikoze kuri uyu muntu!" Iyo ni Imana ishobora byose, iyo ni Imana iri souverain, iyo ni Imana ikora ibintu ata muntu umwigishije inama, iyo ni Imana ikora ibirenze ibyo dutekereza, kuko ari Imana ishobora byose. Reka rero dusenge iri sengesho ridutangiza kino cyumweru. Umuntu wese agenda mu isezerano Imana idusezeranije, kubw'urukundo Imana idukunda ntabwo izaceceka, kubw'urukundo Imana igukunda ntabwo izatuza kugeza ubwo gukiranuka k'urugo rwawe kuzatambika nko gutangaza k'umuseke. Reka umuntu wese rero asenge, dusengere muri iri jambo, tubwire Imana ngo: "Ngwino ubane natwe, Mana. Turaciye bugufi imbere yawe, turagushimiye kubw'imbabazi zawe zitarondoreka, turagushimiye kubwo kwera kwawe. Turaciye bugufi imbere yawe, tugusaba ngo imbabazi zawe, turinginga amaraso yawe atweze, adutunganye. Ikintu cyose umwanzi yaturega, turagifata mpiri mu izina rya Yesu Kirisito. Ijambo ryawe rirambwira ngo ibyete byose byaturega, ngo ibyo wabimanitse ku musaraba. None muri kino, Mwami waje, muri kino gitondo turinginga imbabazi zawe, turinginga kwera kwawe, turinginga gukiranuka kwawe. Ngwino ugendereye imitima yacu, ngwino ugendereye ubugingo bwacu, utubabarire ikintu cyose, utubabarire akantu kose aho twagaragara nk'abadakwiriye mu maso yawe. Utwezeshe amaraso yawe, uturebe kandi utwishimire, uturebe kandi utwishimire nk'aba ari twebwe. Mwami, amaraso yawe agaragara ku buzima bwacu, amaraso yawe agaragara ku bishimo by'ingo zacu, amaraso yawe agaragare ku bana bacu, amaraso yawe agaragare ku batware bacu, amaraso yawe agaragare ku itorero ryawe, amaraso yawe agaragare ku bavandimwe bacu. Turahamagaza kwera kwawe, turahamagaza imbabazi zawe, turahamagaza ubuntu bwawe. Reka amaraso yawe adutwikire." Reka amaraso n'imbabazi bitugaragareho, Mwami. Ijambo ryawe rirambwira neza ngo naho ibyaha byaha byatukura tukutuku, ngo urabyeza, ngo tugasigara tumeze nka sherege. Mana, hari aho tugira kwizera guke. Mana, hari aho dutahitira igihango cawe, ariko turaciye bugufi, ariko turaciye bugufi imbere yawe. Ngwino twezeshe amaraso yawe, ngwino tubabarire ku gato no ku kanini. Ahasigaye tuje imbere yawe, wumve kwinginga kwacu, wumve gusenga kwacu kwa kino kuno munsi. Turakubwira ngo Mana, turaguha icubahiro. Wabanye natwe, wabanye natwe muri kino cumweru cose, wabaye wo kwizegwa. Tu as été fidèle, Seigneur, wabaye wo kwizegwa, waratuzigamye, waturindiye abana, waturindiye imiryango, waturindiye abavandimwe. Nta gikuba cacitse mu mudugudu, nta gikuba cacitse mu miryango yacu, nta gikuba cacitse mu itorero, nta gikuba cacitse mu gihugu. Turavuze ngo Mana nushimwe, Mana nuhabwe icubahiro kubw'imbabazi zawe zidashiraho, arizo zonyine zituma turindwa, arizo zonyine zituma tuba abo turi bo. Turagushimiye kwera kwawe, turashimye imbabazi zawe, turashima imigambi yawe myiza, turashima kugira neza kwawe. Turagushimiye, Mwami. Turavuze ngo nushimwe, turavuze ngo nushigwe hejuru, turavuze ngo reka, Umwami wanjye, izina ryawe ryubahwe. Turavuze ngo reka imbabazi zawe zikomeze, Mwami wanje, ziganze mu mitima yacu. Turavuze ngo reka ubwami bwawe bwururuke bubane natwe. Turavuze ngo reka, Mwami wanje, niwe wabwiye abigishwa, urababwira ngo nimwasenga ngo muvuge ngo: "Dawe wa twese uri mu ijuru, reka izina ryawe ryubahwe, reka ubwami bwawe buze," ngo reka ibyo ushaka abe aribyo biba ku isi nko mu ijuru. None turagushimiye, Mwami, kubw'imbabazi zawe. None turagushimiye, Mwami, kubw'izina ryawe. Izina ryawe twaboneyemo agakiza, izina ryawe twaboneyemo agakiza, izina ryawe tuboneramo kubohoka, izina ryawe tuboneramo imbaraga, izina twambaza tugakomera, izina twambaza tukagira, Mwami waje, ubutsinzi, izina twambaza abadayimoni bagahunga. Muri iryo zina niho tubonera gukira indwara, muri iryo zina niho tubonera kubohoka, muri iryo zina niho tubonera, Mwami wanje, imbaraga, muri iryo zina niho tubonera, Mwami wanje, ubushizi bw'amanga, muri iryo zina niho tubonera byose. None turaciye bugufi imbere yawe, turaciye bugufi imbere y'inyonga zawe, Yesu, Yesu. Niwe gitare duhungiraho tugakomera, niwe gitare twahungiyeho tukabona imbaraga, ni wowe waduhaye ko turi uyu munsi. Kubw'agakiza kawe waratwiyegereje, kubw'amaraso yawe watugize abana mu rugo, kubw'ubuntu bwawe watugize abami n'abatambyi. Ijambo ryawe rirambwira ngo twari kure y'amasezerano, twari ubwoko budafite Imana rurema, twari turiho tudafite Imana rurema, twari bakavantara. Oh, ariko kubw'urukundo n'imbabazi byawe waratwiyegereje, utugira abami n'abatambyi, utugira abaragwa mu rugo rwawe. None uyu munsi turi abawe, none uyu munsi turi ubwoko wiremeye, none uyu munsi turi inshuti zawe, none uyu munsi watugize abawe, watugize inyegu yawe, watugize abaragwa. Oh, haleluya! Turagushimiye, Mana. Ndavuze ngo nushimwe, warakoze kutwiyegereza, warakoze kutugira, Mwami wanje, oh, icyo ababyeyi batari kutugira. Warakoze kutwambura umwambaro w'ikivumo, ukatwambura umwambiko, ukatwambika umwambaro w'agaciro. Warakoze kutwambika uwo mwambaro, warakoze kutwambika uwo mwambaro mwiza, warakoze kutwambika uwo mwambaro w'ubwiza bwawe, warakoze kutwambika uwo mwambaro w'ubwiza bwawe. Oh, lidala masandala boshitalataya landala bolitalia mondo odilili mondo lozolia mashaya atilili mondo odila mandala zalinda la bolia masaya asilibo shataya manda odilili mondo lozolinda la balia masaya. Twari turiho tudafite Imana rurema, twari turiho turi kure y'amasezerano, ariko uratwiyegereza, utugira abana mu rugo. Yesu, warakoze. Muri ibi yavuze ngo ntaco nari kuzokora kugira ngo nemerwe nawe. Warakoze kutwemera, Mana, warakoze kutwemera, warakoze kutwemera, warakoze kutwemera, warakoze Yesu. Wagize neza, wagize neza, wagize neza. Ijambo ryawe riratubwiye neza muri kano kanya, kuri uyu munsi. Watubwiye ngo urukundo udukunda, ngo ntabwo uzatuza, nta nubwo uzarekera, nta nubwo uzareka, ngo nta nubwo uzahwema, ngo kugeza ngo tubonye agakiza ku miryango yacu, ngo ntabwo uzatuza kubw'urukundo udukunda, kubw'urukundo ukunda imiryango yacu, kubw'urukundo ukunda abana bacu, kubw'urukundo ukunda itorero, kubw'urukundo udukunda, Mwami, ngo ntabwo uzatuza, ngo nta nubwo uzahwema, ngo nta nubwo uzareka, Mwami, ngo kugeza ubwo gukiranuka kwaho ngo gutambitse nk'umuseke. Ntabwo uzareka urwo rugo, ntabwo uzatuza utarabona urwo rugo, Mwami, rubona agakiza. Ntabwo uzatuza utarabona, Mwami wanje, agakiza gatambika mu miryango yacu. Ntabwo uzatuza utarabona agakiza kaza mu bavandimwe bacu. Ntabwo uzatuza utarabona, Mwami wanje, uyu mubyeyi ahetse umwana. Ntabwo uzatuza utarabonera, Mwami wanje, uyu mubyeyi umaze igihe ategereje akazi, urwo rugo rumaze igihe mu bushomeri, rumaze igihe mu butayu. Ntabwo uzatuza utarareba impinduka kuri uwo muryango. Reka agakiza kawe gatambike kuri urwo rugo, reka agakiza kawe, Mwami. Turaciye bugufi imbere yawe, turaguhamagaye ngo ngwino ukore, ntutuze, ntuceceke. Ngwino uhindura amateka y'uru rugo, ngwino uhindura amateka y'uyu mubyeyi umaze igihe agutakira, aguhamagara, akeneye kubuha urubyaro. Turaguhamagaye, Mana, muri kino gicuku. Turakubwira ngo uri Imana ishobora byose, uri Imana ikora ibirenze ibyo tuwe twibwira, uri Imana itegeka, uri Imana ishobora byose. Erega nta yindi Mana iriho ihwanye nawe, erega nta yindi Mana ikora nk'ibyo dukorera, erega nta yindi Mana twabonye ibasha kugira ibyo irema kandi bikabaho atari wewe. Nta yindi Mana ngo twigeze twumvisha amatwi yacu, nta n'iyindi Mana twigeze tubona n'amaso yacu ngo igire ico imarira abayitegereza. Lodalamando lotilamanda lazalila tondoloboshatali abasaya. Ngwino ntutuze, ngwino ntuceceke, ngwino urengere uyu muryango nk'uko ubivuze, kubw'urukundo ukunda uyu mubyeyi, kubw'urukundo ukunda uyu mubyeyi. Ndakwinginga ngo ugende uhagere, ugende ugere muri iri, Mwami wacu, ugende uhagere, ugira ibyo ukora, ugira ibyo urema, ugira ibyo utegeka muri ruriya rugo. Turohereza imbaraga zawe. Ndohereza gukora kwawe, ugende usenya ibicaniro byose. Turohereza umuriro wawe, turohereza imbaraga zawe. Ijambo ryawe rirambwira ngo: "Dore mbahaye ububasha n'ubushobozi, ibyo muzaboha mu isi no mu ijuru bizaba uko." Turaboshe imbaraga yose, turaboshe imbaraga y'umwijima yose yahagurukiye kurwanya imigambi yawe ku buzima bw'abana bawe. Ndahekesha abana, ndahekesha abantu urwo rugo, ndahekesha abantu urwo rugo, kubw'urukundo ukunda Siyoni, kubw'urukundo ukunda uwo muryango. Manura imbaraga zawe muri kano kanya, manura imbaraga zawo ku buzima bwabo, manura izo mbaraga, tanga urwo rubyaro, tanga urwo rubyaro. Turavuze ngo mu izina rya Yesu Kirisito, ni wowe Mana ushobora byose, tegeka kuri uyu munsi mwiza waturemeye, kuri uyu munsi mwiza waduteguriye. Reka, Mwami waje, kubw'urukundo bakunda, utegeke, ureme, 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 kuko uri Imana ishobora byose. Ni wowe uvuze ngo akiza kawe kazatambika nk'umuseke kuri uwo muryango umaze igihe mu mwijima, utegereje kubona ukuboko kwawe, kuko utegereje kubona ineza yawe. Ubahagurutse aho amaze igihe agwariye, amaze igihe ku gisasiro uwo mubyeyi, amaze igihe ku gisasiro umwana w'umukobwa, arategereje kubona agakiza. Agakiza kawe gatambika nk'umuseke. Tambikisha umuseke wawe kuri urwo rugo, tambikisha umuseke wawe kuri uwo mukobwa, tambikisha umuseke wawe kuri uwo mwana w'umusore. Urabishoboye, urabishoboye. Ni wowe mbaraga zacu, ni wowe gakiza kacu, ni wowe mufasha utabura guseruka. Tambikisha uwo museke, tambikisha uwo museke, tambikisha uwo museke kuri urwo rugo rumaze igihe ruri umwijima, rutabona umuco, rutabona, Mwami wanjye, inzira. Ariko wowe urashoboye, ushoboye byose, gitare cy'amahanga, ushoboye byose, bwirukiro bwacu. Urashoboye, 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 bwirukiro bwacu. Reka uwari yabaye intabwa, Mwami wanje, oh, uravuze ngo agiye kuba inkundwakazi, uravuze ngo ugiye kumwambika ikamba ry'ubwiza. Reka, Mwami wanje, iyo kuhona yambare igihe amaze, Mwami wanje, mu gisuzuguriro. Reka ukimukuremo, umwambike icubahiro cawe, ko n'isezerano utanze. Manura icubahiro cawe kuri urwo rugo, manura icubahiro cawe kuri uwo muryango, manura icubahiro cawe kuri uwo mwana w'umukobwa. Urashoboye, urashoboye. Turakwereka mu mpande zine z'isi, turakwereka, Mwami wanje, ubwoko bwawe, Mwami, bwihebye, aho batakaje ibyiringiro, basubiye inyuma. Manura, manura izo mbaraga zawe, manura icubahiro cyawe ku buzima bwabo. Ndavuze ngo reka, Mwami, baye kuhone n'ubwo bwiza bwawe. Abatawe, abatawe n'ababyeyi, abatawe n'abavandimwe, ndavuze ngo reka ubiyegereze. Ndavuze ngo reka bumve biyegerejwe nawe, reka bumve bagoswe n'urukundo rwawe, reka bumve ubwo bwiza bwawe. Reka babe kuhone, Mwami, na faveur yawe. Reka babe kuhone, Mwami wanje, n'ubwiza bwawe. Reka babe kuhone, Mwami wanje, n'icubahiro cawe, kuko uri Imana isezeranye igasohoza, kuko uri Imana ivuga bikaba, kuko uri Imana itegeka. Turakwereka ubwoko bwawe aho buri hose. Ndavuga ngo mu izina rya Yesu Kirisito, ndategetse, ndategetse kuri uyu munsi, oh, abo tuzi n'abo tutazi, turategeka ubuntu bwawe ngo bugendane nabo. Turategeka ngo icubahiro cyawe kigendane nabo. Turategeka, Mwami wanje, ngo faveur yawe igendane nabo, ibaje imbere. Oh, ndalama sandalamo sitalamandala doli ya mashaya rita ya mondola dila mondala talia moshaya limo tayamanda ladini limondo lobo sitalamoli ya masaya. Ndahagurutse umuntu umaze igihe yicaye ahantu yibaza ngo bizogenda gute. Iki ni igihe cyawe cyo guhaguruka, cyo kwambara ikamba ry'ubwiza n'icubahiro. Haguruka, haguruka wambara iyo kamba, haguruka wambara ubwo bwiza, haguruka wambara iyo faveur uyigendane. O ramasandala molila tondala mandala talila dolima sandala paya. Ndafata mbiri imbaraga yose y'umwanzi, ndananije gukora kose k'umwijima. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, imbuto yose itatewe nawe kuri uyo muryango ndayiranduye mu izina rya Yesu Kirisito. Ndavuze ngo reka icubahiro cawe cururuke, reka icubahiro wasezeranije ubwoko bwawe kimanuke, reka kimanuke mu miryango yacu, reka kimanuke mu rubyaro rwacu. Ubudahangarwa bwawe, igitinyiro cawe, reka kibe ku marembo yacu, reka kibe ku bana bacu aho bagenda, Mwami, hose bagendane, Mwami wanje, ubwiza bwawe, bagendane ico cubahiro cawe, kuko uri Imana y'amasezerano, kuko uri Imana ihagarara ku itangiriro, oh, ukamenya iby'imperuka kandi ugasohoza icyo wavuze. Reka rero, Mwami wacu, ugendere ubwoko bwawe. Oh, abo tuzi bose, Mwami, ndabashinganishe mu maraso yawe. Ndavuze ngo reka ibyo bakora byose bigende neza. Reka, Mwami, imbuto batera yere, yere, yunguke. Reka, Mwami wanje, amagara meza, utanga amagara meza ku bwoko bwawe. Umwuka uteza ubugwayi ndawamaganye mu izina rya Yesu. Ndawamaganye ku rugo rwanje, ndawamaganye ku baturanyi, ndawamaganye ku itorero, ndawamaganye. Umwuka wose, uwo mwuka uteza uburwayi, turawunanije ku bwoko bwawe. Turavuze ngo mu izina rya Yesu, imbaraga z'umwijima, imbaraga z'umwanzi, uburyo zikora bwose bwiyemeranya mu mibiri yacu, turavuze ngo imibiri yacu ni ingoro ya Mpwemu Yera. Turamaganye ikintu cyose kitakuvaho ku buzima bwacu, ku buzima bw'abavandimwe bacu. Turavuze ngo no, turadeklara sans effet. Turavuze ngo urukundo Imana idukunda ntabwo izemera, ntabwo izemera. Turagoswe, turarinzwe n'urwo rukundo rwawe. Reka imbaraga zawe zisohore ku buzima bwacu. Turinginga imbabazi zawe, turinginga gukora kwawe bisohore ku bana bawe. Reka, Mwami waje, kuri uyu munsi mwiza waturemeye, reka icubahiro cawe gitegeke. Abagiye mu kazi babone faveur yawe, bagenda n'icubahiro cawe, bagenda n'ubwiza bwawe. Ibendera ry'intsinzi, oh, reka rigendane natwe mu byo dukora byose. Reka utunguze ineza yawe abantu bawe, reka ubumbure ikiganza cawe. Ijambo ryawe rirambwira ngo ubumbure ikiganza cawe, ngo ibyaremwe byose bigahazwa. Bumbura, bumbura, bumbura ikiganza cawe, bumbura ikiganza cawe, Yesu. Bumbura, bumbura, bumbura ikiganza cawe, uhaze kwifuza k'ubwoko bwawe. Bumbura ikiganza cawe, uhaze kwifuza k'ubwoko bwawe. Buri muntu wese hari ubuntu wamugeneye bwa buri munsi. Reka ubwo buntu watugeneye tubugenderemwo, reka ubwo buntu wageneye urubyaro rwacu urugenderemwo. Turabasabira ubwenge, turasabira ubwenge urubyaro rwacu, turasabira ubwenge, Mwami wanje. Abana bacu baja ku mashuri bagira imitwe. Oh, izina ryawe rushizeho gushirwa hejuru, Mwami wanje, à travers yawe. Mwami, turavuze ngo reka ibendera ry'intsinzi, reka gukomera kwawe bimenyekane muri twebwe. Reka umuntu wese rero, Mwami wanje, abona ikiganza cyawe cyiza kibana nawe. Ndamagana umwuka wa accident, ndamagana umwuka wa accident mu izina rya Yesu. Reka abantu bose bagende bagere iyo baje amahoro. Ndafata mpiri muri kano kanya, ndaneutraliza mu isi y'umwuka, ndafata mpiri imbaraga y'umwijima, ndananije gukora kose. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu, waravuze ngo tuzaboha mu isi, no mu ijuru bizaba uko. Ndabosha umwuka w'impanuka, ndabosha umwuka wa accident mu izina rya Yesu Kirisito. Turabosha uwo mwuka, turananije iyo mbaraga, turasenya gukora kose ku mwanzi, turasenya gukora kose k'umwijima. Turavuga ngo wa mbaraga y'umwijima, turavuze ngo wa mbaraga uteza impanuka, turavuze ngo wa mbaraga uteza, Mwami, uteza impfu ziri prématurées, turamaganye iyo mbaraga. Turavuze ngo abantu bazabaho kandi bazarama. Turavuze ngo mu izina rya Yesu Kirisito, reka uyu munsi, umunsi mwiza ku buzima bwa buri wese no ku buzima bwacu. Izina ryawe ryubahwe, izina ryawe rishigwe hejuru. Uri Imana kandi uzokwa muri Imana yacu, tuzokwa muri Imana yo kwizigirwa, uzikwa muri Imana yo kwizerwa, kuko nta wakwizeye, nta n'uwakwiringiye yigeze akorwa n'isoni. Kubura ukuntu dukunda rero, sohoza gukiranuka kwawe ku buzima bwacu. Turakwakiriye, turakiriye izina risha ngo duhimbwe n'Uwiteka, ngo hari izina risha Imana iduhimbye. Turakiriye izina risha duhimbwe n'Uwiteka. Kuri uyu munsi turagushimiye kuduha izina risha, bazatwita ngo umukundwakazi. Turakiriye izina risha duhimbwe nawe. Umuntu wese ntiyakira izina risha kuri uyu munsi. Turakiriye izina risha. Uwari amaze igihe adafite akazi, umuhimba izina risha. Uwari yarabuze urubyaro, muha izina risha. Ndagushimiye kuduhaye amazina masha, kuduhaye amazina masha. Turakiriye mu izina rya Yesu. Oh, Gitare, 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 Gitare we! Oh Yesu, Yesu, Yesu! Turashinganishije, ndashinganishije imirimo abantu bakora. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kirisito, reka Mwami waje awuhaye akazi ubarindire ubuzi bakora, protection divine, ibyo bakora byose babikore neza, kandi Mwami wanje abikore ku bw'icubahiro cawe. Umwuka wose w'umwijima washaka kubakura mu buzi bakora, twamaganye iyo mbaraga mu izina rya Yesu. Twamaganye gukora kose k'umwanzi. Abagira ibyo bakora, abacuruza bahe gucuruza bunguke. Ijambo ryawe rirambwira neza ngo uzahezagira imirimo y'amaboko yacu. Reka Mana uhezagire imirimo bakora, reka Mana uhezagire imirimo bakora, reka Mana uhezagire imirimo bakora, kuko ari wowe Mana yacu, kuko ari wowe mbaraga zacu. Hezagira imirimo yabo Mwami, bagirire neza, ibyo bakora byose bigende neza. Turasengera abari mu bitaro, turasengera abarwayi bose, abagwaje n'abagwaye, ndabakwereka aho bari hose Mwami, ugende ubakize, ugende ubatabare, ugende ubakoreho, ubakize indwara zose. Abihebye ugende ubasubize mu ibyiringiro. Turakwereka n'ababyeyi bagiye kubyara, ugende Mwami wanje ubane nabo, ukuboko kwawe kwiza kubahe kubyara neza. Turasi impfu z'ababyeyi bagiye kubyara, ndazamaganye mu izina rya Yesu. Ubahe kubyara neza, kandi Mwami wanje batahane abana bazima nabo bari bazima. Turakwereka ababyeyi bose batwite, ubahe Mwami wanje kurindwa nawe, kandi ubarindishe ubuntu bwawe n'ukuboko kwawe kwiza. Protection divine igaragare ku buzima bwabo. Icubahiro ikomeze kuba icawe ubu, none n'iteka ryose. Tubigusaba, tubigusaba, amen.